Dieu Tout-Puissant, quand mon cœur considère tout l'univers créé par ton pouvoir, le ciel d'Asie, les éclairs, les tonnerres, le clair matin ou les ombres du soir. De tout mon être, alors s'élève un chant. Dieu Tout-Puissant, que tu es grand. De tout mon être, alors s'élève un chant. Dieu Tout-Puissant, que tu es grand. Haleluya, haleluya, bene data. Imana y'amahoro ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Nizere ko muri amahoro Imana ikibarinze. Imana ishimwe cyane. Ni Pasiteri Marie Therese ugarutse, ngarutse kuvuga Imana. Imana y'amahoro, Imana y'imbaraga, Imana y'urukundo, Imana itanga ihumure, Imana ibeshaho, itwongerera iminsi yo kubaho uko bwije n'uko bukeye, izina ryayo nirihimbazwe cyane. Zanye ubutumwa maranye iminsi, Imana yarambwiye ngo mbwire abantu biyobagiza ngo ije guhenurura, iraje guhenurura kugira ngo ukuri kujye ahagaragara, ibyo abantu batari bazi babimenye, n'ibyo abantu bari bibitseho bumva bitajya ahagaragara kandi babikoraga uko bwije n'uko bukeye, ibyo byose bihishurwe kugira ngo ubwambure bwabo bujye ahagaragara. Kuki Imana ikoze ibi? Ni uko abantu bizibye amatwi banga kuyumvira. Imana yabatumyeho kenshi ngo bareke ibikorwa bibi, banga kuyumvira, banga guhindukira. Niyo mpamvu Imana nayo yimanukiye ngo yiyizire bibonanire. Imana yacu itugirire neza. Imana iravuga ngo narabahamagaye muraninira, mbatumyeho mwiziba amatwi. Niyo mpamvu rero Imana idatinze. Imana ikurikirana abantu bayo uko bwije n'uko bukeye, ibikorwa by'umuntu wese Imana irabikurikirana kugira ngo dosiye ya buri muntu wese ibe yuzuye. Ntabwo mu isi bakuzuza dosiye z'abantu ngo hanyuma Imana abe ariyo idatunze dosiye y'abantu yaremye, kandi ariyo yigishije n'abantu gukora ibyo ngibyo. Wabishaka utabishaka rero dufite gikurikirana. Turasoma ijambo ry'Imana mu gitabo cya Yeremiya, ibice 17, duhere ku murongo wa 9 kugeza ku wa 11. Haranditse ngo umutima w'umuntu urusha ibintu byose gushukana, kandi ufite indwara ntiwizere gukira. Ninde ushobora kuwumenya uko uri? Njye Uwiteka ni njye urondora umutima nkawugerageza, nkitura umuntu wese ibihwanye n'inzira ze, uko imbuto ziva mu mirima ye ziri. Umuntu wirundanyaho ubutunzi bw'amahugu ni nk'inkware ibundikira amagi itateye. Ubwo butunzi buzamusiga agabanijemo kabiri iminsi yo kubaho kwe, hanyuma azaba umupfapfa. Izina ry'Uwiteka rihimbazwe cyane. Ijambo guhenurura, reka turebe umuyaga uko ujya ubigenza. Iyo umuyaga uhushye, abantu bambaye amakanzu, bambaye amajipo, ujya kubona ukabona bari kurwana n'imyenda bayimanura umuyaga uzamura. Rimwe na rimwe hari uwo utungura ugasanga imyenda yagiye ku mutwe, yafashe ku mutwe, yazamutse. Uko ni uguhenurura k'umuyaga, no guhenura k'umwana w'umuntu. Imana rero yo ireba mu mutima, ije gufata ibiri muri wa mutima isuke hanze, abantu bose bamenye ibikorerwa imbere muri wa mutima, kuko hirya y'umuntu hari undi. Imana ije gukuraho urujijo ku bantu kugira ngo yerekane ukuri gusesuye kuri buri kintu, kuri buri dosiye yizweho. Imana ije gutangaho kuri gusesuye hano muri iyi si. Ntubishyire hirya yawe cyangwa inyuma y'urugo, nagira ngo ugenzure ibikorwa byawe kugira ngo nawe utazaboneka mu bahenura. Hari igihe abantu babeshyera abandi kuko abantu barwaye indwara yo kubeshya, ariko Imana yo ntabwo ibeshya. Niza ibyo izashyira hanze, ibyo izahenurura, izabikora kandi bizamenyekana ko ari Uwiteka Imana wabikoze. Amarira y'abarira bazira kurenganywa, kuriganywa, kubeshyerwa, kugambanirwa, kwibwa, kwamburwa, kugirirwa nabi mu buryo bwose, yageze ku Mana nije kubarenganura. Uwiteka aje guhora inzigo. Umuririmbyi yararirimbye ngo nubwo harimo abarira, hari Imana ije guhoza, ngo nubwo harimo abarira, hari Imana ije gutabara. Iraje rero rutabura uko ibigenza, iraje Imana y'amahoro, iraje Imana itanga ihumure, iraje Imana y'ibyiringiro yatanze Yesu Kristo ngo adupfire i Gorigota. Uwiteka Imana araje. Haleluya, haleluya. Yavuze ninde utahanura? Ni Imana ikinga ntihagire ukingura, yakingura ntihagire ukinga. Hari ibyo ije gukingurira kandi hari n'ibyo ije gukingirana. Hari abo ije kuzamura kandi hari n'abo ije kwicaza. Ireba ibyiherereye niyo imenya iby'ejo hazaza, niyo imenya uko ibihe bikurikirana. Iyo ngiyo ntawuyicira inzira, ntawuyitungira urutoki, nta n'uyereka ngo dore nyura hano, nta n'uyibwira ngo yewe bigenze gutya, ahubwo yo ubwayo irihagije. Ifite imbaraga, ifite ubutware, ifite ubushobozi.